Hello guys, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Niba uri mushyashya hano nge nitwa Cyusa Edouce. Niba utarakora subscribe ndakwinginze ngo yikore wowe mushyashya urebye video zanjye bwa mbere ufunguye video yanjye bwa mbere ndakwinginze ngo kora subscribe. Kandi ujye ureba ikiganiro cyose ukirangize nurangiza nimba cyakubatse nimba wagikunze nimba ufite aho cyakuvanye naho cyakugejeje ukore kuri like nurangiza umbwire ati umpe comment umbwire ati ndashaka ko uzankorera kuri iki nta kabuza rwose nzakigukoreraho ikindi nawe musangwa usanzwe ureba ibiganiro byanjye ndagushimiye Imana iguhe umugisha tuzakomeza ndabizi kubana kuri Cyusa Edouce ndabizi ko tuzahigira ibintu byinshi bigiye bitandukanye nk'ibyo tumajije kwiga ndabizi ko guys tumajije kuva ku rwego rumwe tugeze ku rundi haracyari urugendo ariko ndabizi ko urugendo twatangiye urugendo kwatangiranye tuzarusoza kandi tukarusoza dufite aho tugeze tudatinze rero uyu munsi tugiye kuvuga kuki munsi rero tugiye kuvuga naho nze mvuga ku myambarire cyane mvuga ku myambarire cyane ariko mvuga ku kintu cyitwa imyenda y'imbere ku masutiye ku bantu batazi kugura amasutiye ku bantu bagenda bakapfa kugura isutiye babonye washyira mu myenda ukabona nanjyana ariko wowe kwa wumva ko wambaye isutiye uba wumva ko byose byakemutse rero uyu munsi ngiye kukwereka ngiye kukwigisha ngiye kukubwira udutips wagenderaho uri kugura iki isuti ikindi kandi mwereke byibuza n'amasutiye ageze muri atatu cyangwa muri amasutiye ane ugomba kuba ufite n'ingano yawe y'ayo masutiye ugomba kuba nyine amasutiye wowe kubitewe n'uko ungana isutiye ugomba kugura tudatinze rero ikintu cya mbere muramubwira muramushishikariza ni ukuba ufite isutiye y'umukara ako muri isutiye y'umukara ukayitunga mu bwoko bugeze kuri bubiri cya mbere ni isutiye y'umukara ifite imishumi nyine tugozi twa hano ku bitugu iyindi isutiye y'umukara ifite ya goruje rwose nimba uzi ko uri umumama nimba uzi ko uri umukobwa ukaba udafite isutiye ya gorushe ndakushishikariza kugenda kuyishaka kandi ikindi bikaba byiza ari umukara impamvu mubwiye ngo bibaye byiza yaba ari umukara nuko umukara ujya ahantu hose nuko umukara ujya mu myenda yose guys impamvu nakubwiye ngo ugomba kugira isutiye y'umukara urabona ino inogorushe y'umukara igomba kuba ijya ahantu hose ikindi hari n'amasutiye y'umukara wa wakayambaramo goruje ukayambara ari n'isutiye y'imishumi izo nazo zirahari ikindi ndabizi ko kuhitamo isutiye ya goruje bikunda kugorana cyane kubera ko abenshi ntabwo dupfa kubona izidukwiriye impamvu rero tudakunda kubona izidukwiriye ni uko tuba dufite mu mbavu hanini ugasanga udusutiye duhari ni utw'abantu batoya reka nkugire rero inama isutiye wazagura kandi bikaba bisa neza ikintu cya mbere nakubwiye ugomba kuba ufite isutiye y'umukara ya goruje niyo ugomba kuba ufite utundi dutipusi turatozaho nyuma isutiye y'umukara ya goruje urayikeneye nawe muntu munini nimba warabuze isutiye igukwira ndakugira ute ndaje nkwereka uburyo ki wabona isutiye igukwira ya goruje isutiye y'umukara ya goruje urayikeneye ikindi dukeneye isutiye y'umukara isanzwe kubera ko nge do urabona ko imishumi hano ntabwo ivamo irafatanye ntabwo nari kuyambara bugoruje kandi imishumi itavamo ni hahandi ubona umuntu yambaye isutiye imishumi akayikura mu kuboko akayimanura ukajya ubona iri kurereta hano ku maboko hoya nimba waragize nk'ibi ntubisubira navuga nk'iki
ukagura isute y'umukara ugasanga irafatanye nyuma ukaza kugera kukenera goruje ubwo nyine no kuyigura nkuko nange byambaye rero isute y'umukara urayikeneye ifite imishumi impamvu ni iyi impamvu ari giye wambaye ishati ibonerana ugasanga washyizemo isute y'umuhondo muri iyo shati ari umweru ugasanga bigupika isute yose iri kugaragara abantu mujya mwambara mujya mubibona mubimbwire muri comment mwati na ibintu umuntu nimba umuntu kubona asona bivuga ko temana yanjye kubona umuntu wambaye ishati mwera agashyiramo isute y'irindi bara ukabona biri gupika umva birabangama nimba hari undi muntu bibangamira muri comment abinyandikira bimbwire rero isute y'umukara urayikeneye iyindi suti ukeneye ni suti ya nude nude nyine ibara ridapika nk'iyi ngiyi ni beige ra cyane kaki ni kaki ariko ntiripika impamvu ukeneye ibara ridapika cyane mu myenda ni uko iyo wambaye nk'igisute cya orange byanga bikunda umwenda mu myenda biragaragara ariko ushyizemo akangaka sha ntabwo bipfa kugaragara cyane ariko ibyiza ni ukugura iy'umukara niyo itagaragara mu bintu byose kidafite iy'umukara ufite iya nude na kibazo wayambara ariko n'isute za nude urazikeneye rero ndumva amoko y'amasutiye atatu nkweretse wagira ute wayashaka nimba utayafite kwa kujya kugura isutiye ugasanga uguze isutiye ya orange guys mumbabare ibyo bintu mu bicikeho ni ukuri kw'imana kereka ugiye ku mazi kereka ugiye ariko isute ya orange isute y'umuhondo piku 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 ugasanga wambaye mu mwenda isute yose irigaragara ni nk'aho uba wambaye ubusa rero ndakwinginze ngo aya masutiye uyashake isute ya nude ifite ibara ridapika n'amasutiye abiri isutiye ya gorge y'umukara n'isutiye y'umukara isanzwe ifite imishumi noneho udutips nshaka kubereka ni utuhe wowe muntu ufite mu mbavu nako ibyo bikunda kubaho bikunda kuba ku bantu babyibushye abantu bafite ibiro hano mu mbavu bari hanini pe njyewe noneho nabaha ubuhamya najyaga njya kugura isutiye nagura isutiye kaze mwene njya kugura isutiye nagura isutiye nkagura isutiye ifite mu mbavu hano hato hameze gutya iyi sute nayiguze kera niyo mpamvu ariyo mbazaniye kuberekeraho iyi nayiguze kera ariko n'ubundi sitire ndashaka kugura indi kuko iyi ntago ijyanye na n'imbavu zanjye kuko aka ni gatoya kwako mbyibushye wowe rero unanutse rwose imbavu zawe mu isute nuzajya kugura isutiye ujye ureba mu mbavu zawe ko hangana gutya atari hanini cyane ubwo yari hanini uba wambaye isutiye itari y'imbavu zawe isutiye y'imbavu zawe wowe unanutse iba ifite hano haringaniye hasanzwe nk'aka ngaka do noneho ikindi kintu ugomba kureba iyo ugiye kugura isutiye guys imishumi igenda iyi ntago iryana hari igishumi kiba kiryana ukambara isutiye wagenda ukagira ngo uhetse imbunda wayikura mugeze nko mu rugo ukiruhutsa ibitugu byakuriye umva ugasanga urababara ibitugu buri gihe rero si ukunanirwa si ukugira ute bamwe bakavuga ngo igikapu mba nikoreye ibiki woya ni suti iba yakunanije kubera iki iragufashe ntabwo imishumi kweduka rero imishumi kweduka niyo suti nziza nuzajya kugura isuti ukabona utabonye imishumi kweduka nk'iyi ngiyi yanjye reba agashumi sha ujye umenya ko waguze isutiye izakubabaza ikindi nabwiye ni mu mbavu noneho ikindi kintu tugomba kwitaho nimba tugiye kugura iki isutiye umuntu ubyibushye sasa niwe tugezeho umva gura isutiye imeze gutyo ifite hano hameze gutyo nimba uzi ko ufite mu mbavu hanini gura isutiye imeze gutya umva ntabwo uzongera kuribwa n'isutiye hari abantu bagura rero isutiye ikindi kintu nshaka
ko wiga ukamenya iste nakweretse y'umuntu nanutse wowe uyiwa yambaye icikamo ugasanga mu ngongo hahacitsemo iki ibintu by'ibirongo by'ibinyamukundo isute yaguciyemo ariko umuntu abyushya akagura isutiya imese gutya ntahage mucamo pe aba yambaye isuti iri comfortable aba yambaye isuti nziza mu mwenda biba bisa neza ariko yambaye isuti y'umuntu mutoya nimbuzi kubyibushye pe ndakwinginze ngo ntuzonge kujya kugura isuti kagasuti kaba gafite mu mpande hangana gucyoya iyo yambaye igucamo noneho iyi rero nimbubyushye niyo ugomba kugura ukiribuka kwita kuri ya migozi yacu ikweduka kugira ngo utaza kubabara iki ibituko kimwe ni iyi ngiyi ya izisutiye bakunda kuzita inshingo rero nimba ubuziriya ifite hazamuye gutya ugura iyi ngiyi inshinwa ibifite mu mpande ibifite akenshi ziba zifite ibifungo bitatu yigure n'imuziko ufite mu gatuza hanini inshinwa ni iyawe nuzajya kugura isutiye uzageti ngiye nshake isutiye y'inshinwa guys ndakunda rero turi ada tips homa sutiye ndakwinginze ngo dushyire mu mutwe wajya kujya kugura isutiye ugasanga rimwe na rimwe ntigukwira wageza mu rugo ugasanga ntigukwira cyangwa wayambara icyumweru ukahita ijugunya ukahita uvuga ngo amasutiye nk'atanu ukayareka ukayashyira ku ruhande ukajya ubati shana amasutiye mfite kubera iki kutamenya kumenya kujya kugira ute kujya kugura isutiye gendera kuri za tips nkubwiye nimba uzi ko uri mutoya cyane utabyibushye mu mbavu fata kari agasutiye gasanzwe ariko nimba uzi ko ufite mu mbavu hanini nyine hano aha fata iriya ifite hari ahanini cyane nibyo byiza nibwo itagucamo nibwo bigaragara neza mu muki mu myenda ikindi reba imishumi nusanga itameze kuriyesha ujye uyireka pe niyo waba wayikunze kubera ko irakuvuniriye biba bimeze nk'aho uhetse iki wakoreye ikintu kikakurusha imbaraga ku bitugu rero ndabizi ko ibi bintu mubifashe mugiye kubyitaho mugiye kubikurikiza nimba utaruzi kugura isutiye iyi video iragufasha ikindi kintu reka navugaho ikindi niba ushaka imyenda myiza ushaka amakote meza nk'aya ngaya nambaye kandi ku giciro cyiza gitoya kandi ndakwinginze ngo nyandikira kuri Instagram yanjye nayibahaye ariyo ndayishyiraho ngaho ariyo cyusa edus nuragisa unyandikire ngo ati ndashaka ikote ndashaka ipantaro ndashaka ikigiki rwose uratuza ibyo bintu byose bikakugeraho kandi bikakujyaho kugiye kandi ku mafaranga makeya ndabakunda cyane rero mugomeze mukigikire musharinge video zanjye guys nimbuze ako hari umuntu kugura isutiye bigora nimbuze ko uzi ko mva video zanjye zose atarazireba mushishikarize unamukangurire kugira ute kuzireba kandi ndakwinginze uzajya ureba ino video ukarangiza ujye ukanda kuri like nimba utarakora na subscribe uwo mushyashya ndakwinginze ngo yikore uteze YouTube channel yacu imbere ndabizi ko twese bizatugirira iki akamaro ndabakunda cyane rero mukomeze following kuri Instagram ni @dusemiaaniston no kuri TikTok ni @dusemiaaniston ndabakunda cyane rero naho mu kiganza cy'ubutaha ndabakunda bye bye.